Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge. Abaroma igice cya 6, umurongo wa 22 kugera ku wa 23, aravuga ngo: "Ariko noneho ubwo mwabatuwe mu byaha, ku byaha, mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu, arizo zo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko, pardon, impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kirisito Umwami wacu. Amen." Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ngo ariko noneho mwabatuwe ku byaha, mukaba imbata z'Imana, mwifitemo imbuto zanyu, arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kirisito Umwami wacu. Yo haleluya! Iri jambo ryamfashije. Twaraye twize ku buntu, ubuntu bw'igorogota, ubuntu budukiza, ubuntu budutabara. Iyi mpano y'ubugingo buhoraho, uku kubona ubugingo buhoraho muri Yesu Kirisito, aya maherezo yo kugera ku bugingo buhoraho biciye mu Mwami wacu Yesu Kirisito, ni ibyo duhererwa mu buntu, tubihawe n'Imana. Ndashimira Imana itarashyizeho ibiguzi n'ibindi, ahubwo ikaduhera ubuntu bwayo gusa, ikabuduha, tukabiheshwa n'ubuntu biciye muri Yesu Kirisito. Reka uyu munsi dusengeshe ubuntu. Turasenga ku mugoroba, dusengeshe ubuntu. N'iki gitondo tuzindukire mu buntu, ubu buntu Imana iduhaye tukaba turiho uyu munsi. Nta kiguzi tuwuguze. Kuba Imana itwemereye kuramuka, nta mafaranga twatanze, nta kintu na kimwe, tubyisanzemo gusa. Ubuntu ni uko bukora. Ubundi ubuntu ubyisangamo. Haleluya! Mu buntu tubyisangamo, mu buntu dusanga byarangiye. Ni uko Yesu yabikoze, ni uko Data yabigennye, ni uko yabiforumye. Mu buntu tubyisangamo. Nkubwire ngo sengesha ubuntu, nanjye nsengesha ubuntu, ubuntu bwaduhesheje ubugingo buhoraho biciye mu Mwami wacu Yesu Kirisito. Uyu munsi icyaha kikaba cyaraburiye inzira. Hareruya! Uru rupfu ruturuka ubw'ubugingo, umuntu agapfa ntazabone ijuru, Imana ikabidukuraho kubw'ubuntu bw'igorogota. Hareruya! Ubuntu nta kintu na kimwe kibaho twabura n'Imana. Mu buntu nta kintu na kimwe kibaho twabura, kandi mu buntu nta kintu na kimwe kibaho twaburana Imana yacu. Kuko kwakira Yesu ni ukwakirwa Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ni ukwakira bwa buntu bwose Imana yari idufitiye, iburunda muri Yesu Kirisito, ubundi ikabuduha. Hareruya! Ndashimira Yesu watwemeye ku bw'ubuntu. Ndashimira Yesu waduhesheje ubugingo buhoraho ku buntu. Ndashimira iyi mpano y'Imana ku buntu twahawe yo kuzabaho ubuziraherezo, y'ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Kwihana ni ubuntu, gukizwa ni ubuntu, kwakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza ni ubuntu, nta kiguzi. Gusenga ni ubuntu. Uricara ugasenga, waba uri mu nzu waho uri, ukicara ukajya imbere y'Imana ikatwumva ku buntu, nta biguzi, nta bitambo, nta oya, ni ubuntu. Ikisabwa ni kwizera no kwihana ibyaha, icyo gusa. Ibindi ni ubuntu. Uko kubabarirwa ibyo byaha twihannye ni ubuntu. Imana ibisingirizwe, Data wa twese abihererwa icyubahiro. Mu Byahishuwe 22, umurongo wa 21, niho havuga ngo: "Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu bubane namwe mwese. Amen." Ni ukuvuga ngo ubu buntu ni Yesu Kirisito, ko niwe wajemo ya paquet yose y'ibyo twari dukeneye mu buntu. Yesu Imana yatugiriye, yaje abizanyemo, yaza azanyemo amahoro, yaza azanyemo imbabazi, yaza azanyemo ibyishimo, yaza azanyemo kuruhuka, yaza azanyemo kubabarirwa, yaje azanyemo ineza, yaje azanyemo ibyiza, yaje azanyemo ihumure, yaje azanyemo imirimo n'ibitangaza, yaje azanyemo kuzuzwa Umwuka Wera. Ni ubuntu. Kuzura Umwuka Wera nta kiguzi, nta kintu twishyura, ni ubuntu. Uyu Yesu, ubu buntu Imana yabumutekeyemo, ibumushyiramo. maze irabuduha. Reka duhere ku gushima Imana yatugiriye ubuntu tukabaho n'uyu munsi, kandi tuwuhawe ku buntu. Ni ukuvuga ngo turiho ku bw'ubuntu, ibyo dufite tubifite ku bw'ubuntu bw'Imana. Imana yabiduhaye biciye muri Yesu Kirisito. Imana ishimwe ko twavutse kuri iyi ngoma y'ubuntu, ko tubyukiye mu buntu, ko turi ku ngoma y'ubuntu. Haleluya! Buntu we, ndagushimiye. Mana, ndagushimiye, Mana y'ubuntu. Yesu, ndagushimiye, buntu buzima, buntu buzima. Shimwa Yesu, ndagushimiye Mwami uyu munsi uduhaye. Mu buntu biracyashoboka, mu buntu biracyakunda, mu buntu biroroshye, mu buntu turiho, mu buntu tubayeho, mu buntu turabyutse, mu buntu turahagaze, mu buntu turavuga bikemera, mu buntu turasenga, mu buntu turabigushimiye Mwami. Uyu mwanya Mana turawugushimiye Mwami, mu buntu bwawe bw'igorogota, mu mbabazi zawe Yesu. Uyu munsi tubere umunsi muhire, tuwutwikirije ubuntu. Buri saha y'uyu munsi ijyeho ubuntu. Turiyuhagiye Yesu mu maraso ya Yesu, mu buntu bw'igorogota. Ubuntu turabwiyuhagije, amaraso ya Yesu atwoze buri cyaha cyose, buri cyandiko cyose cyaturegaga gikurweho n'amaraso ya Yesu mu buntu bw'igorogota. Haleluya! Tugirirwe neza nawe Mwami. Haleluya! Ntabwo ari twe, ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro. Ntabwo ari twe Mwami, ahubwo ineza irushaho kumenyekana. Yesu, udushoboze gukora ibyiza mu buntu, udushoboze kugira neza uyu munsi mu buntu, udushoboze gufasha abandi mu buntu, udushoboze natwe kubabarira abandi ku buntu, udushoboze natwe gutanga imbabazi mu buntu kubw'icyubahiro cyawe Mwami. Dukora imirimo myiza ku buntu, nta kindi dutegereje, ahubwo twibutse ko twagiriwe ubuntu, tukabona ubugingo buhoraho, tukaba tutagipfuye. Natwe tugende tugaragaza ubwo buntu mu bandi. Ndabigushimiye Mwami, bihererwe icyubahiro Mwami. Uyu munsi uganze, uyu munsi tuje imbere yawe Mana. Ibyari bituruhije nk'ibibazo nibikemukire mu buntu, ibyari bitunanije nk'ibibazo nibiveho mu buntu, nibirangire mu buntu. Ubutayu abantu bari barimo, ubuntu bw'Imana nibubakureyo. Abari bari mu miruho, bari baboshye, nibabaturwe n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu. Ubuntu budukiza nibudukize, ubuntu budutabara nibudutabare, ubuntu buduhesha ibyo dukeneye nibubiduhe, ubuntu bwimura imisozi nibuyimure, ubuntu buturengera buturengere. Kandi uko tugiriwe neza nawe Mwami, natwe iyo neza tuyigaragariza abandi, natwe tugirire neza abandi, natwe dufashe abandi. Haleluya! Uko nawe udufashije mu buntu. Haleluya! Urakoze Yesu. Uwiteka, uduhire kurusha ubwa mbere, kandi Mwami, mu buntu ukora ibiruta cyane ibyo tugusabye. Tegeka byose birakumvira. Ubugingo bwacu niburindwe mu buntu bw'igorogota, amazina yacu narindwe, ntagire icyatuma Mwami ikamba ryacu ryangirika, ntagire icyatuma ikamba ryacu ry'ubugingo turibura. Ahubwo tube maso, twirinde, dukenyere ukuri, twambare ukuri, tugende tudatsinzwe na buri rubanza rwose. Haleluya! Ijambo ryawe ryatubwiye ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Hoya Mwami, ahubwo duharanire gukiranuka, tugire ubugingo buhoraho. Nibyo koko ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko ko twavuye mu byaha ntitugipfuye, kubera ko Kirisito twaramwakiye, turamwemera, turihana. Dushoboze kugenda twihana, twenda dutinya ibyaha, kuko ibyaha birica, ibyaha bigira umuruho, ibyaha bigira umuvumo, ibyaha birananiza, ibyaha birasuzuguza. Ibyo byose Mwami, kuba bidukuyeho, ukaduha ubugingo buhoraho, ukatwubahisha mu buntu, tukaba amahoro. Aya mahoro atwuzure, yuzure imitima yacu, aya mahoro yuzure mu ngo zacu. Ubuntu turabuminjagiye mu nzira zacu zose, ubuntu turabuminjagiye mu kirere cyacu, ubuntu tubwiminjagiyeho aho turi bujye hose, ku mibiri yacu, mu mwuka wacu, ku mazina yacu. Tuyafatanije n'ubuntu, tuyinitse mu buntu, aho yanditse hose, aho ari hose. Ubuntu bw'Imana uyabeho, ahavugwa hose agendere mu buntu, bikoreke mu buntu, byemere mu buntu, bikunde mu buntu, bisohore mu buntu, mu izina rya Yesu, tubibonesha amaso yacu. Urakoze Yesu, turagushimiye kubw'ubuntu bw'igorogota, turagushimiye ko watwemeye, turagushimiye ko wabuduhesheje, turagushimiye ko wabuduhaye. Icyubahiro n'ikuzo bibe ibyawe. Uyu munsi uganze, wumve gusenga kwa buri wese, izina ryawe rishyirwe hejuru Mwami. Ubuntu n'amahoro no kubana n'Umwuka Wera w'Imana bibane natwe twese uyu munsi. Amen. Shalom.